What? Zatem ntabwo ari icyongereza. Bongo. Ariyo Timbaland. Putin. Sandale. Hakaba noneho hari nanuza ikora amasaro bita. Tubara twabaye amasaro. Ubwimerere bukoze mu masaro. Harimo. Wari uzi ko gashumba komerese yarageze. Yo muterankunga mukuru muri iki gihugu. Baburetse. Gashumba Foundation. Mu kanya turaza kubakira. Ni wo muterankunga. Iki kigo urabaza. Abastari mu kirego cye. Murakoze ku mustari yanjye. Umuntu wese w'icyamamare. Abastari mu kirego cye. Ni abastari nabo. Abastari mu cya. Abastari nabo. Abastari. wikingije covid 19
ingingo uko bikwiye ni nayo mpamvu hano twabazaniye serivisi yo gukingira mubimenye umuntu uri urukingo abaganga batagukingiye kuko abaganga barahari kandi ibikoresho byose birateguye ikindi twakira ikipe ngari ikipe ngari yaturutse muri gashumba foundation abanyabasitari najyaga kubona social media mutarabona imbona nkubone ku bufatanye rero dufatanye na gashumba foundation umufatanyabikorwa mwiza kandi bazi igihe mu basitari bageza ni umugore kabaho ibindi bijyanye n'uko amarushanwa ari bukorwe ndabihagira ikipe y'akanama nkemurampaka ariko uko buri cyiciro gisoje hazajyaho hajyaho ikipe y'akanama nkemurampaka ajyanye n'icyo cyiciro kuko abantu bose ntabwo bagira impano zose abafite impano imwe yibonamo indi wenda nayo igikura ariko iyo dufite team zitandukanye birushaho kubaka ubushobozi bw'ihangano ryacu ku buryo bwiza mu izina rero ry'akarere ka Rwamagana abayobozi bari inyuma babanje mu muganga ntibaragera no mu izina ryanjye bwite tubifurije ikaze mu karere ka Rwamagana tubifurije kuza kunogerwa na gahunda zose zibubere hano ko mwazibonye zipanze ntitwifuza na rimwe kugira umwanya wacu gukoresha nabi ariko nanone ntitwifuza kuza kubangamira umwanya w'abandi niyo mpamvu tubahaye ikaze mvuge neza mwicare mutuze babonye nimero bataza guhamagara mu maso bakamubura ngo nibakubura bafate indi nimero ikurikiyeho ibyaba turaza kubyirinda nyuma ibyo nabyo biraba ari ikibazo witeje nagira ngo rero uyu mwanya mbereke ikipe turi kumwe turahera umuyobozi wa fondasiyo Gashumba aho kwita abasuhuza banyuze kabarenze nina nkaba ari igihe uhagarariye umuryango Gashumba Foundation hano mu Rwanda Gracias.
dufatanyije n'akarere ka Rwamagana yabona abahanzi bacu muzi ko natangiye amanga ni nanjye watangiye mu Rwanda gukora filime mugerageze mwifate neza naje nka cyanshi ubona zero ndamukurizo ubona inota rya mbere ndamugabira. Thank you very much. Niyo mpamvu Kayonza Kayitankore ariko atubwiye nari nize mukabakabisho n'inkwetuzi ariko ngize amahirwe aratwibwiye abo nibo basaha dufite mu Karere ka Rwamagana bari muri iki gitaramo abandi baraza kubatwereka imibagombe kandi turi buze kubana n'umuyobozi w'akarere igihe nigera avuye mu yindi mirimo arimo yagiyemo yabanje mu Rwanda araza kudusangira gukomeza rero nk'abatsinzi reka nakire ukuriye timu y'abadaji abasuhuze abere icyo bari kumwe anababwire ibiri bugenderweho mu kurusha kuko ari ushaka kubaka kurutaho ikizere kimwe
Freva. Kwa hanzo wa hiki kilifosa. Kote, chakse msawaji mtamasa. Izazu, nyati. Mesaji, umba, kwa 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 Chini, praise wa hama kwa kwa stage. Praise stage performance ya. Ujua stage iji yao. Naza kwenye. Nande ho, kwa kujia hama wana wana wose, tura wafana. Tura ya mdechi, mkashu ya, ujua chia wa wafana. Wafana uribi, uriga uribi. Sipi. Muri mache runa kinze, nibyo turaza kwibaho ibindi bijyanye n'Imana nayo bigishwa bigezwa ya ibindi yo mu bantu bigisha urugero aya makoras na bigite kugira ngo wa bantu bigishe kwaza kusabwira ko utarenze neza turaguze Muhammad Arunaka
Thank you.
Hari
Sometimes
mungo ujinzi ani mshevuri tani yogumbuni yasebira induka I don't forget wana no ibi byose bibaho sometimes maybe urabizi rwanje ntahunde I wanna not say bye bye baby don't send chow chow I wanna not say bye bye baby don't send chow chow sindi kufuge ngo shushu baby urabizi urani febreko urwo gukunda na bitacaho urabizi urani tingaho oh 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 Alufa Eko beats Tanna da nyunze Jaja Tanna da nyunze Kuwaja kungira kumunga Uke utizu talingie Ndabiki ante Nana yeze mburu kumbidenza Ni wawe na pataka higite chukuzima Ni wawe na lewa mungu wa umutima Fuck up.
kuki ntacyo wavuga iyi si dutuyijya riguta ku gasozi umuntu akaguhiga amenyo kuki ntacyo wavanamo humura n'ibikurenge maze mbase kuki ntacyo navuga umunyarwanda yaravuze ati bakaveruri hehe najya gusubiza nti ihano tujya ku muhigo abanyarwanda munyarwanda kazi guhiga ni ibya mbere byaba muco nyarwanda ese kuki kutabona mana yanjye ndabafasha mwese abanyarwanda mwese turi hano sawa murakoze cyane Yeah.
bona ngameti na pinu bona kusana jenare mitande ndiko na muanzi wabo makanya gatoya kontumeta preta ndashaka kubereka byose ko bishoboye ndakora Ninja Cedric, Satunzi. Ok. Para vida y yo voy a buscar
Aha, o Drila Mwiza. Yes. Aí
wajya bikura mu bafana bawe sibyo bafana bawe bakukeneye bibereka ko muri kumbe sibyo n'ahandi rwose compliment yanjye ni ukuba best rapper ni best rapper kabisa Sous-titrage Société Radio-Canada.
kibuga nyagatitse nkaba ndi hano gakondo babiri abagenerwa aha buri tsinda ryo banze ku giti cyanjye nita kibuga nyagatitse ni ukuri kumwe baragufasha Masina yanjye yitwa Twizigire Tito Twizigire Tito Mora yanjye izina ry'ubuhanzi Nubwo indirimbo utagufasha twita kujunya gusaka no kuririmba Urumva Tito Twagera Bitabiriye igitaramo cyo kuzamura impano, twatanze
yanjye isaha ya saa saba abantu inama y'abadage twumvikana aho badateze uburyo turi bubafasha kubyaginga no kubaha amanota nyuma y'inama habayeho gusobanurira urubyiruko iyo bugenderweho ibyo byose byakozwe cyari mu koromo n'amashusho ku ndirimbo indirimbo ni dusoza indirimbo turajya kubyina tugiye gukina filime na komedi ariko aho ni abantu bake cyane ku ndirimbo rero no basiketi naho ngira ngo abantu bakeya icyo navuga uyu munsi ni uko igitaramo cyagenze neza kiri bugende neza kandi cyatangiye neza icyo ndumva umwanya ntabwo ari uwo kumvaga disikuru nyinshi kuko kabasi ni ukuzamura impano z'urubyiruko kugira ngo udakoresha umwanya uko wagenwe twagakira mu buzima bw'akarere asuhuza urubyiruko ruteraniye hano igikorwa kigakomeza ariko nk'uko mubibona turi kumwe n'abandi batandukanye turi kumwe na muzeho w'inama y'igihugu y'urubyiruko mu karere yahagombaga gusuhuza abajene ayobora ariza urubyiruko urubyiruko oya ntabwo ari muze ko aya marushanwa iyo bavuze ngo urubyiruko barikiriza ngo imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba urubyiruko imbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba oke murakoze cyane abatanze nitwa Munyaneza Isaac abandi umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'urubyiruko muri aka karere ka Rwamagana muriho masike murebe n'isura ubutane duhora muzamenye hari abanze oke murakoze cyane mukomereza urubyiruko kuko turi inshuti z'inzego z'umutekano cyane murakoze murakoze cyane nanjye nitwa ritayiti kapitene jeanne kayitari nkunda urubyiruko cyane murabona nawe guverinoma usobanutse urubyiruko zubara kandi vuba hano bakora reka niba ari abaje kubatera inkunga batari urubyiruko muri uru ruhande urubyiruko imbaraga z'igihugu zubara kandi vuba urasobanutse murakoze adusuhuze twari tunamukumbuye igihugu zubara kandi vuba aho ubutumwa yarambuye mbaboneye ukuntu bazamura igipfunsi nitwa mbona ko igihugu gifite imbaraga pe abayobozi rero turi kumwe urubyiruko nagira ngo mbashimire ko mwitabiriye aya marushanwa ndabizi neza ko dufite impano nyinshi cyane zitandukanye ariko hari igihe tutagira amahirwe yo kugira ngo tuzerekane ibikomeye rero ni ukujya dushaka uburyo dutegura amarushanwa nk'aya ngaya kugira ngo urubyiruko tubone aho rwerekanira ziriya mpano abanyarwanda bagira ngo uwabuze umuranga ese ubu rero umuranga twa muntu umuranga ni irushanwa nk'iri ngiri aho urubyiruko ruhurira rukerekana talenti cyangwa impano mufite nahoze numva barimo kuririmba nahereye hariya ruguru furezi vishoni aho batwerekaga ibyo urubyiruko rukora kandi byiza bikomeye baranyurana hano gusoza urubyiruko rwa ubu demokaratika banasanze bagiye abo ni bagenzi bagiye ko nanjye demokaratika ariko aho nanyuraga bakomezaga kumva urubyiruko rurimo kurapa mu
numva hari burote nanyengeramo hano muri sare kanya ndi mukuru ari mukuru ariko numva bari bafite amajwi meza injyana nziza numva ko bafite gahunda gusa wenda ndababaye ko ntari bumaranye natwe igihe kinini ngo tuze dusozanya ariko nambara igihe gitoya nagira ngo mbabwire ibintu kandi bibiri by'ingenzi icya mbere izi mpano mufite ntimuzipfushe ubusa mureke zikomeze natwe tubafashe nk'abayobozi kugira ngo zikomeze zitere imbere zinabatunge amahirwe mufite mu rwanda hari itegeko rya property right ni ukuvuga ngo niba ari indirimbo yawe niyawe uzayicuranga uzayigana uzayikoramo azafunga niba ari filime wakinnye uzayikoraho utamuhaye uburenganzira azabihanirwa niba ari teatre niba ari umuvugo ubu icyo twita itegeko ry'umuhanzi ryagiyeho izi mpano n'izipfuje gusa tubafashe zizamure zibatunge icyo tubifuriza icyo ni icya mbere icya kabiri ni uko kuba urubyiruko rw'umusitari ntabwo bivuze kwiyandarika ntabwo bivuze kunywa ibiyobyabwenge ntabwo bivuze kwitwara uko abantu batitwara hari abasitari benshi tuzi mu gihugu ntawari wabona akanyombya yasinze na rimwe ntawari wabona ntabwo n'umwe mu rwanda utazi kanyombya si byo hari uwari wabona yarwanye cyangwa yafunze ariko ntibimubuza kuba umusitari icyo tubasaba rero mugire imyitwarire myiza ubuhanzi bwanyu ubushobozi bwanyu mubikoreshe neza bitume bimenyekana ariko kumva umuntu w'umuhanzi ngo bamufashe yanyoye urumogi ngo bamufunze ngo muri gereza y'amageragere ngo bamufashe yakubise abantu yasambanyije umwana ibyo gute biriya ni ishyano ntabwo ari iby'indwara kuba umuhanzi mwiza ntabwo ari ukwiyahuza inzoga n'ibiyobyabwenge ntabwo ari ugukora ibidakorwa ahubwo ni ugukora ubuhanzi bwawe birimo ubwenge birimo ubushishozi natwe tukagufasha nk'abayobozi kugira ngo bwa buhanzi bwawe butere imbere ubutunge bugire n'aho bugeza abakiri inyuma bagire uko bakureberaho murakoze rero abajene mwese mbifurije insinzi kandi tuzakomeza tubafashe ibishoboka byose ariko ufite ibiremereye
ndetse ushobora no gukoresha kugira ngo utange message nziza uru rubyiruko nk'uko yabivuze kandi imbaraga zubaka ufite ibintu byiza biremereye byatakuzwa bwiza so rero ufata umwanya wandike indirimbo cyangwa se utange imirongo yawe nk'uko tubibwira muri hip hop hip hop ni injyana abantu batazi hip hop bimeze nk'idini hip hop ni idini iyo ukunda hip hop uyikunda kandi iyo uyikunda urayibwira hip hop ni injyana nziza ahubwo yashyizwa n'abantu b'ingeri zitandukanye umuraperi mwiza aho ushobora ukeneye umwanya kugira ngo wite ku bihangano byawe winonosore nugira amahirwe tugakomezanya muri pasi ikurikira izaba ari byiza ariko genda wicare next time tuzi tujyana azaba indirimbo zinonosoye kuko hari aho wageraga ugahita uceceka ngo rero utange izabe turakwizeye ko bizagenda neza
Ni mwanzo wa kwanza.